Na Arsenal nayitumira hano nkayicapa. Gutsindirwa kuri penalty, ntago nagenda haranga umutoza amite muri mirahitaka, ahubwo nawe bimuha amasomo, amenye ngo imikino 9 cyangwa se amarushanwa yose nkinye n'imikino yagiye nkina, ese koko ndacyabahatisha kuri 11? Line-up ya Rayon Sport uyu munsi ntabwo ari ya line-up dusanzwe tuzi mu mikino 9 isunika Rayon Sport ikaba yari imaze imikino 9 idatsindwa. Ko nakwibaza ngo ushyizemo Tony Kitoga, urabibona neza ko umwanya wa Tony Kitoga hari ikibazo. Urabona ko umwanya wa uyu nguyu twakuye muri Mukura w'Umukiza Obedi, urabona ko arimo arastrugglinga. Dufite Kabange kuri bench, dufite Tambwe Gloire kuri bench, tukagira Muhoza Daniel kuri bench, sibyo? Tukagiramo na Erita tuyajemo asimbuye. Ayo ni amayerema. Iyo ujya kuba wayabanje mu kibuga, twari kubona ibitandukanye n'ibyo tubonye muri mi-temps ya kabiri. Kubonye ko mi-temps ya kabiri bakimara kujyamo ubonye impinduka, ariko nanone ndibaza ngo Kabange nka kapitene hari ikibazo cy'imvune yaba afite wenda twe tutazi, cyangwa hakaba hari ikibazo runaka afite cyatumye atagaragara mu kibuga, kuko nabyo bintu byatugizeho ingaruka. Ariko ntabwo navuga ngo abareyo bacike intege cyangwa ngo mve ko igikuba cyacitse. Imikino 9 twari tuyimaze tuyitsinda, kandi abayitsinze ni abangaba. Gutsindirwa kuri penalty, ntabwo nagenda haranga umutoza amite muri mirahitaka, ahubwo nawe bimuha amasomo, amenye ngo imikino 9 cyangwa se amarushanwa yose nkinye n'imikino yagiye nkina, ese koko ndacyabahatisha kuri 11? Cyangwa 11 baguha ibitandukanye n'ibyabo uba ufite kuri benshi ugomba kujya ukoresha, urabazi, umaze kubamenya. Ni ukuvuga ngo we ku bwawe urabona umutoza ko yahinduranyije uwo Mukiza Obedi akinjiramo, Kabanga akavamo, Tony Kitoga bakajyamo n'ibindi. Bivuze ngo umutoza abigizemo uruhare kugira ngo niwe munsi. Ya, biri mu bintu bitugizeho ingaruka, kuko iyo ajya kubanzamo abeza asanzwe abanzamo, ntabwo muri aka kanya hari umukunzi wa Rayon Sport wari kugenda yikuma imitoreze y'uyu munsi na line-up. Yari kuvuga uti ni ibintu bisanzwe, buri wese byamubaho. Ikipe nyine imaze imikino 9 itsinda, yaraturunye, nta kitakoze. Abakinnyi bakinye bakinana ishyaka. Wabonye ko byageze aho, kubera ko nyine kabiri yacu yari yapfuye, wabonye ko na Didier byageze aho bikamucanga, akabura icyo akora n'icyo areka. Noneho bihumiye mu mirari, bigeze mu gutera penalty, tayari. Penalty na penalty se wabonye? Oya, naya naho nabigizemo dute? None se kubera iki? Ntabwo aba bana ni bashya muri Rayon Sport. Hari ibyo wabakoreza, ariko hari n'ibyo utabakoreza. Wabakinisha iminota 90, it's okay, ibyo ni ibintu bisanzwe. Ariko burya penalty ni experience, bisaba wa mukinyi ufite maturité, utinyuka. Nk'ubu ni ukuvuga ngo hariya byibura Ganijuru yakabanje nka kapiteni. Ubundi we kapiteni mu kibuga ni wowe ugomba gutinyura abandi, ariko ubanje umwana arateye, akurikiyeho Didier, ni umudefanseri mushyashya, ntabwo arafitinga muri Rayon Sport koko ngo yumve ko uwo mwambaro wa Rayon Sport wambaye, ngo yumve ko umukwiriye, kuko ntiturinjira muri shampiyona nyirizina, muri za match ziba zibara. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nta gikuba cyacitse kuviramo kuri penalty ya Polisi. Nikomeze, ni ikipe twabonye ari ikipe nziza, ariko nanone ikagira umutoza udahagarara. Buriya umutoza, ikintu kiranga umutoza ufite experience, no kuri bench ntabwo aba yicaye, aba arimo arwana n'umusifuzi wa kane yenda kurenga umurongo, kubera ko nyine hari ikiba kimushyize kuri pressure. N'abandi batoza bazige gutoza bari kuri pressure, kuko bituma umukinnyi mu kibuga nawe yikangamo, akavuga ati niba umutoza ndebye igitsure gatatu, nshobora kurya remplacement yihuse iminota ikiri mibisi, yego. Ariko se ntabwo ufite ubwoba ko kubamo bigenze gutya, mugiye kugenda ejo bundi kwa mbere ubwo murerekeza muri Cameroon? Ufite ubwoba ko bishobora kubagiraho ingaruka, kubera ko gutsindwa uko byagenda kose aba ari ugutsindwa? Squad mfite nta bwoba nyifitiye. Icyo nsaba umutoza ni kimwe: ntabwo ntekereza ko muri aka kanya ntabwo akiri umutoza mu cyangwa ngo arafomboza, ngo aracya hari ikintu bita kubahatisha nyine. Ese ninde ugomba kubanzamo, ninde uzasimbura? Icyo gihe twarakigiyemo, cyararangiye. Twakinye Super Coupe, dukina Rayon Day, no mu myitozo twakoraga nyine. Ayo ni amarushanwa yagiye atwereka abakinnyi beza tugomba kugenderaho. Njye rero byose mbifata nk'ikibazo, ahubwo keretse ubwe niyivangira, agatangira kuvangavanga abakinnyi be beza, nabivangavanga, kuko ubu tuvugana yakaba amenya ngo abakina mi-temps ya mbere bagatanga ibyo nshaka ni bande, abakina basimbuye bagatanga ibyo nkeneye ni bande, aba akaba bazi. Ariko kuri uyu munsi kuri Polisi ntabwo twabibonye. Uvuga ngo wenda naramuka akoze nk'ibyo ngibyo, ibyo byose warekaramye, naramuka abihinduye, uko byagenda kose nta kabuza mugomba. Akubwiye ngo ikipe ikinnye imikino 9, ntabwo waba utarabona byibura 11 bashobora kujya mu kibuga bakaguha ibyo ukeneye. Nta mvune dufite, squad iracyuzuye. Nagerageze aturune abeza beza afite nawazi, n'abo basimbura be batangire bahabwe umwanya wo gukina. Ko ntabwo ushobora kumbwira Kabangu uramwicaje kuri Super Coupe. None se ubwo igipimo cyiza ugiye kujyana muri Cameroon, wakabaye byibura abo beza uzakoresha Cameroon bo babanjemo hano kugira ngo baguhe ishusho y'ikipe uzakinisha Cameroon ni iyihe? Keretse wenda niba babikoze kugira ngo bahishe inzara iyo kipe yo muri Cameroon, wenda nibayoherereza video bagendere kuri line up yabanje hano, ariko bikaba atari ibyo azakora Cameroon. Ariko ibyo akoze, iyi line up hano niba ari iyo azakinisha Cameroon, wabirya urebye nabi. Hari abavuga bati muri iyi mikino ya gicuti mwakinnye n'amakipe yo hanze cyane, ariko nta makipe yo mu Rwanda arimo, kandi turabizi ko shampiyona y'u Rwanda nyine igira ibyayo, bukeneye nayo niyo experience. Bavuga bati nyamara mushobora kuzagera muri shampiyona bikagorana, kubera ko nta mukinnyi n'ikipe ya mbere ku mukino wa mbere mukinnye n'ikipe yo mu Rwanda bikaba bigenze gutya, ushobora no gukomerezaho muri shampiyona. Barimo bari kuvuga gutya, mbese ko bibona? Mbonye ntabwo ariko mbibona, kuko shampiyona yacu twese turayizi, urwego rwayo turaruzi. Al Hilal twakinye nayo, nubwo ari nyamahanga, yakinye shampiyona y'u Rwanda. Gor Mahia twakinye nayo ni iya hano muri Kenya, si ikipe yoroheje. Tusker twakinye nayo si ikipe yoroheje. Kevize, niba ari Kevize twakinye nayo, si ikipe yoroheje. Niba ari Matari, yego, nayo twarakinye. Rero navuga ngo ahubwo twebwe twakabaye tuzaza dufite experience irenze iyo amakipe yo muri shampiyona y'u Rwanda afite. Yes, ntabwo njye nabifata nk'igikuba cyacitse. Shampiyona yacu urabizi, hajyazamo ibintu byayo. Nyine twebwe bazaturinda aba basifuzi nka ba Celestin Mbonye hano. Ahubwo nashaka ahite Ariko nshaka kumbwira nibura nk'umunyamupira amakosa atatu ushinja Celestin, wenda nta bindi bintu bigiye kumuvuga, we nyine ni nk'ibintu wabonye. Hari avantage nk'eshatu yagiye asifura Rayon Sport kandi atari ngombwa. Buriya avantage, iyo usifuye umukinnyi ufite umupira turunyagiye, banza urebe ikosa yari akoze kuri adversaire. Utuntu tw'udukosa, ifirimbi ntiyigeze iva mu kanwa, si biriya bintu barangiza bakongeraho iminota ine ine. Utuntu twose arasifura, utuntu twose arasifura. Rero ibintu nka biriya bikasa umukinnyi, bikanamwica mu mutwe. Wowe wabonye umusifuzi wasifuye finale ya Sport muri CECAFA Kagame Cup? Hari amakosa warebaga uvuga ati ari umusifuzi wo mu Rwanda ahita aguha umutuku. Omar Alitani ajya gusifura Super Coupe yo ku mugabane w'u Urakoze cyane. Rero nabo bajya bigira kuri uriya muvandimwe. Kuki amakosa yose atasifuraga se? Ari mu Rwanda hariya bari gutanga imituku nk'icumi. Rero bagire experience. Iriya nzu yo muri Ferwafa ishinzwe abasifuzi hajya nirurangirwa Aron Rubi rwose, aba bahungu nabanza bashyire kuri ponseza batyaze, hatazagira umuntu arwaza roho. Iyi murere iryoshye gutya, ntituzumve ngo ifirimbi yayikozeho, bayireke. Iyi match wowe uko wayibonye, wabonye harimo akaboko k'umusifuzi kuba muyitakaje? Hagiye habamo gukasa, ariko ntago nabigira big deal cyangwa ngo mvuge ngo ni ibya danger, kuko nubwo yadukashije nta gitego twigeze dutera mu izamu rya adversaire tuvuge ngo yacyanze. Ariko nyine turiya dukosa two hato na hato dukasa umukinnyi, uratwihorera ukatwirengagiza, kuko ni ibintu bisanzwe. Ariko bafite byinshi byo kwiga. Ariko wenda aho imisifurire yarigeze mu Rwanda ntizasubire inyuma, ibyo guhindura ni bikeya. Nyuma y'iyi ntsinzwi hari abafana bashobora kuba bacitse intege. Ni iki wabwira abafana b'ikipe ya Rayon Sport? Oya, twe turakunda, ntabwo dufana. Niba warahekeje ikipe imikino 9, buriya ni nka bya bindi umuntu atsitara ino yari afite ubukwe, umugeni ugahita umukatira ngo we niba waravunitse ino ntabwo nakujyana, biransaba kurambagiza bundi bushya. Twebwe gahunda yacu ni ukubana na ekipe mu bibi no mu byiza. Icya mbere, dufite ekipe nziza, dufite squad nziza, dufite ubuyobozi bukunda ekipe, dufite ubuyobozi burwanira ishyaka ekipe, tukagira n'abakinnyi bakunda ekipe. Kubonye amarira abakinnyi barize hariya mu kibuga, buri wese afite ishyaka, bakina bafite ideni ry'abakunzi ba Rayon Sport, kuko nitwe ba mbere turibanza tukanikurikira. Nta gikuba cyacitse. Rero njye nka Fred nawe umureyo subiye i Muhanga ku isambusa yanjye nk'uko bisanzwe. Ariko buryo umpamagaye kuri 0782668414. Zisubire. Ni 0782628414, i Muhanga hariya kuri Plateau neza, ahantu iruhande rw'akazu k'amazi. Muri iyi minsi inyama bazihagaritse, ndakora isambusa y'amashaza, nkakora iy'inyama n'amashaza, nako amashaza n'igi, nkakora n'ikiraha kimeze neza. Ariko ukeneye na support, ukavuga uti muhungu wanjye, bari ahantu bavuga ngo si ntayo i Muhanga, barayi man, njye ntayo i Muhanga bro. Hari abantu njya numva bavuga ngo ufite ngo urundi bandi, njye ntayo i Muhanga. N'ubu ngiye gusubiraho mu gitondo, uze kumpamagara umbwire uti ndashaka isambusa, urebe ko ntabyuka nkaza nkaguha isambusa. Njye mba ndi mu kazi, ariko nkunda Rayon, nzanayikunda nayikundishe n'abandi. Kandi mu by'ukuri niyo mpamvu nambaye umupira wanditseho ngo "You are never give up", nta gucika intege guhari. Uyu munsi nagombaga kurangira imikino 10, ariko nyine kuba byanze ni umukoro baduhaye, kuko iyo dutsinda nyine twari gukomeza kwirara ntitubone abeza twakabaye dukinisha sometime. Ubwo rero ngiye kuri njye ndumva nta gikuba cyacitse. Ahasigaye reka dutegure nyirizina amarushanwa, kuko tugiye kwinjira muri shampiyona. Mbere ya shampiyona murazi ko tugiye gukina amarushanwa ya Confederation, biradusaba gukora cyane. Kuko kuvuga ngo ikipe yo muri Cameroon ngo tugiye guhura ngo iroroheje, ntabwo twigeze dukina nayo. Buri uvuga ko ikipe yoroshye mwarahuye, ntitwigeze duhura. Iri no muri local. Urakoze cyane. Rero twebwe nta mwanya wo gutakaza dufite, nta no gucika intege dufite. Bakomereze ku ntsinzi y'imikino 9, ahasigaye reka tubyite umunsi. Reka nshimire abafatanyabikorwa banjye bashyigikira, nshimire Claver Mzee, Claver Esperanza, nshimire umupapa witwa Anaclet uhagarariye uruganda rw'ibigega rwitwa Adeshan Plastic Rwanda Limited, nshimire Padiri Prosper Saint Andre Kabgayi umba hafi mu buzima bwa buri munsi, nshimire uwo bita Bazil Industry nyir'uruganda hari i Muhanga. Yarambwiye ati: "Jya mu ruganda baguhe ibikoresho, amaseriviyete, ntuzongere kujya utanga seriviyete ikase, jya ubaterekera hariya bigaragaze." Abo rero ni abantu b'ababyeyi tubana kandi nzabahorane. Nshimire staff, nshimire ubuyobozi bwa Rayon Sport burangajwe imbere na Murenzi Abdallah. Bro, biragoye kwiyumvisha mu mezi 5 ku ikipe yari imaze imyaka 6 ari induru, bakubaka ibintu dufite kuri uru rwego. Buriya Murenzi hari abo bita mu Giswahili ngo abakombozi, mkombozi, mwenye mkombozi, umutabazi. Buriya Murenzi amaze kuba umutabazi wa Rayon Sport. Ahubwo ndi kwibaza ngo azubakirwa ikihe kiragano? Uribuka Rayon Sport 2013 yimukira i Nyanza, ituzuye, irwirirana, ayirwanaho we n'umubyeyi we, papa umubyara, bahesha Rayon Sport igikombe cya shampiyona. Aragarutse hano, Rayon Sport ikubutse mu bibazo bimeze kuriya, mu mezi 5 abahesheje Super Coupe. Kuri Rayon Day twari tumenyereye gutegura bikarangirira mu gutegura gusa, aduhesheje igikombe. Aba babyeyi bubahwe. Ndi kwibaza ngo amatora ari mu kwa 12 ahatse iki? Uko tumaze kuba umwe, twarihuje. Ubu urabona ko umuriro aratsindwa agatsindwa, nta kuvuga ngo n'ubundi ngo iyo tujya kuba dufite ubuyobozi burishyize hamwe ngo ntibiba bigenze gutya. Ariko bagiye mu mitima yabo bavuga bati ntacyo batakoze, ni kuri penaliti, ariko nta muyobozi bari kuvuga mu majwi. Rero abantu bashinzwe gushyiraho ubuyobozi barebe kure, batazashyira bashobora gutya bakadukubita abantu batuma dusubira muri rya curaburindi. Ahubwo aba bagabo babaha igihe nk'icyo bagiye baha izindi komite, mubakubita imyaka 4 cyangwa 5, ubundi urebe murere ibintu ikora.